noneho rero ntago mu buryo bwiza bwo kurwanya abavuga ngo akarengane karahari mu Rwanda ari ukubamarira muri gereza, ngo wenda nibwo abantu bazagira amahoro, abo bantu bazongeye kuvuga, kuko nufunga umwe hari abandi bitera umujinya batanu. Dufate Karasira, yari umukozi hano mu Rwanda, akoraga leta, yari umwarimu muri kaminuza, aravuze ati ngewe ibintu uko bibona nuku kandi mbyemererwa n'itegeko nshinga, nta cyaha ababibonye babibonyemo, ahubwo bamuhimishije kuvuga ngo akazi kawe gatakaze. Ubundi opozisiyo ikomezwa n'ibikorwa bibi abo barwanya bakora. Icyo gihe rero nk'uko nabigarutseho hejuru, mu rwego rwo guca intege no kunaniza opozisiyo kandi bidatwaye igishoro, bidafite igishoro kinini, ahubwo biguhesha amanota, ni ugukora ibyo bakubwira. Mwongeye kwirirwa nshuti bakunze mu Mavu TV online, nizeye ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane, mu munsi mukomeje kubana natwe mu biganiro bitandukanye, kandi turabashimira cyane urukundo mukomeje kutugaragariza, aho tubona ko muri kugenda mukora subscribe muri benshi, kandi ni byiza cyane, turabikunda, turanabishima, kuko ni namwe nibwo buryo bubafasha bwo kugira ngo namwe mubashe kubona ibiganiro byanyu kandi neza kandi byiza. Bahaye ikaze rero mu kiganiro tugiye kuganira, tugiye kwibanda cyane cyane ku nsanganyamatsiko irebana na opozisiyo cyangwa se abatavuga rumwe n'ubutegetsi na demokarasi, icyo bashobora guhinduraho mu buryo bwo kubahiriza amahame ya demokarasi igihe igihugu barimo, cyangwa se iyo opozisiyo ibibemerera, igihugu kibibemerera kubikora. Niyo mpamvu rero tugiye kubiganiraho twifashishije inyandiko zitandukanye ndetse n'ibitabo bitandukanye twagiye dusomamo ngo turebe ese opozisiyo ubundi iba yemewe mu bihugu bitandukanye. Twasanze rero bigaragara ko ari ngombwa, kuko opozisiyo igira uruhare runini cyane. Reka tutarajya mu nyungu mu bibazo bindi bitandukanye opozisiyo ishobora kugira, tubanze tunarebere hamwe ubundi negative, cyangwa se ijambo negative. Benshi murarizi mu buryo butandukanye kuko rifite n'ubusobanuro bwinshi bugiye butandukanye, ariko aha ngaha turaza kureba negative as opposition, opozisiyo, kuko ni amagambo ajya gusobanura kimwe, ajya kumera kimwe, afitanye isano. Iyo rero ugiye wenda, reka tubifate nko mu buryo bw'imibare, abantu mudukurikiye abenshi muzi imibare, hari n'ubwo utangira wiga imibare bakakubwira ngo 2 gukuramo 5 ntabwo bishoboka. Kanongere nsubire, ubu hari umuntu uzi neza ko ufashe 2 ugakuramo 5 bidashoboka. Barahari, ariko ntabwo ari ikibazo, ntabwo ari igitangaza. Mu magambo make rero uko twabisobanuye, nko kuvuga ngo umuntu aramutse afite amafaranga 2, noneho ukamubwira ngo kuramo amafaranga 5, ngira ngo ubwo mwabyumvishije, birashoboka? Yego, igisubizo ni yego, birashoboka. Uwo muntu ntago azasigarana rero amafaranga, ahubwo azasigarana ideni. Nicyo bivuze, ni ngo azasigarana amadeni 3 agomba kwishyura. Ngira ngo mwabyumvishije neza. Iyo ufashe 2 ugakuramo 5, hari abazi neza ko bidashoboka, ariko sibyo, birashoboka, kuko uhita usigarana ideni. So ideni rero bavuga aho ngaho ni ya negative yabonetse, ya negative yabonetse, ni ukuvuga ngo ni ya negative yabonetse. Ubwo twagiye rero negative biraza guhura bite rero n'ibyo ngo ngiye kuvuga bya demokarasi na opozisiyo, birahura rwose, biribuze guhura. Turebe noneho abantu bakunze kugira ibitekerezo, cyane cyane bakunze kuvuga ngo ni attitudes negative, ibitekerezo nyine by'ubuhakanyi, reka bari ko tubivuga. Donc au fait sense ya negative, cyangwa se uburyo abantu bumvamo negative, bayumva cyane cyane mu buryo budashoboka, bw'ibintu bidashoboka, bayumva mu buryo bw'ibintu bya oya, no. Donc ifite ubusobanuro bwinshi,
hari uburyo bwinshi abantu bumva kutemera ibintu, kutumva ibintu. Donc negatif igendera muri ubwo buryo. Mu buryo rero bw'imibare bavuga ko umubare wa negatif cyangwa se ubusobanuro bwa negatif ni imibare yose iri less than 0, imibare yose iri munsi ya 0, imibare yose iri munsi ya 0. Bakongera bakaba banavuga bati ni imibare ifite ikimenyetso cya kuramo. Ni ukuvuga ngo rero iyo negative, uwo mubare ugaragara nk'aho udafite agaciro gakomeye ariko ufite ubusobanuro bukomeye. Ushobora kutagira agaciro mu buryo bufatika ariko ukagira agaciro mu buryo bukomeye. Iyo rero ufite tuvuge n'urugero, ufite negative, yo igenda izamuka cyangwa se uko igenda iba myinshi niko bigenda bita agaciro. Donc uko negatif igenda iba nyinshi niko na wa mubare wayo ugenda uta agaciro. Uti mu buhe buryo rero? Iyo ufite negative 1, iyo ufite negative 1 ukagira undi muntu x ufite negative 3 cyangwa se negative 3, gukuramo 3, ninde muntu uba ufite umubare ufite agaciro mu buryo tuzi bufatika? Mu buryo bufatika, iyo mvuze uburyo bufatika ni mu buryo bugaragara bw'umuntu, ibintu umuntu ashobora gufata. N'ufite negative 1 n'ufite agaciro. Ni ukuvuga ngo negative 1 cyangwa se kuramo rimwe iruta kuramo 3. Iyo ufite katubijyanishe muri sanse y'amadeni, iyo ufite ideni rimwe uba utandukanye n'umuntu ufite amadeni 3. Ni ukuvuga ngo ufite agaciro, ufite avantage cyangwa se ufite amahirwe menshi yo kuva muri wa mwenda n'ufite ideni rimwe. Nicyo bivuze. So noneho rero ahangaha rero biraza guhura bite? Turaza kugenda turebera hamwe iyi negative. Noneho rero ni ryari umubare wawe cyangwa se amadeni yawe ashobora guhinduka positive cyangwa se ashobora guhinduka, reka tubifate, ni ryari amadeni yawe ashobora kuva mu mwenda noneho akajya mu bintu bifatika abantu babona bifatika? Ni ryari? Ngaho uramutse ufite negative 5,000, kuramo 5,000, hakikubaho negative 1, uzahita usigarana na positive 5,000. Mwabyumvishe neza? Uramutse ufite amadeni 5,000 cyangwa se uramutse ufite abantu 5,000 ariko bafite mind, bafite attitude ya negative, bafite ibitekerezo katubyite donc ubundi ibitekerezo nyine bitandukanye n'iby'abandi, bya bindi abantu bari positive bita ko biciriritse, mbishyiraho bya bitekerezo abantu bafite bitandukanye n'iby'abantu bafite bita positive biciriritse ari benshi, umwe bafite muri 10,000 cyangwa se 5,000, imbere yaho hari akamenyetso ka negative. Wari uzi neza yuko uramutse ukubyeho undi muntu umwe wenyine ufite agaciro bita bitanga positive 1,000? Mu buryo bw'imibare namwe ni mu birere, turabibereka mu birere. Iyo ufite negative ugakubaho negative 1, umubare uwo ari wo wose uhinduka positive. Negative 1, reka niba udukurikiye ufata ikaramu, andika, fata ikimenyetso cyo gukuramo, shyiraho parenthèse, shyiraho gukuramo umubare ushaka uwo ari wo wose, hanyuma ushyireho parenthèse egal nk'igisubizo. Tujya tubona ko bireta biba positive. Bivuze ngo uramutse ufite abantu 500,000 cyangwa se 2,000,000 warangiza ariko abo bantu bakaba bafite ibitekerezo bitandukanye n'iby'abandi, hakiyongeraho indi elema imwe nayo iri positive ariko iri strong, reka tuyifate nka strong, elema
iri strong, ifatika, elema ifite ingufu imwe, ukayikuba kuri za miliyoni 3, 4, 5, byose zita ziba positive. Bivuze iki rero mu buryo turimo tuganiramo? Bivuze ngo iyo abantu bari negative ku muntu runaka cyangwa se ku bantu runaka, negative na opposition biri mu gice kimwe, kuko ubusobanuro bwabyo ni bumwe, n'ubuhakanyi, n'ukuba ari no, ibi ni no, n'ukuba ari tuvuge nk'urugero, uzarebe nko mu buryo bwa film, iyo bari gukamera barakubwira ngo iyo ngiyo rero uyo uyibonye ubona idafite ubusobanuro, nta busobanuro bifite, ni ibitasobanutse. Iyo rero ubirebye muri opposition nayo ifatwa nk'abantu bafite ibitekerezo cyane cyane bitandukanye n'abari ku butegetsi. Akaba ariko tubivuga akenshi na kenshi, umuntu wari wese ni ari ku butegetsi akabuvaho ahita ajya muri opposition. Ndabaha urugero rufatika. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika, abademokrate n'abarepublike, iyo bamwe bari ku butegetsi abandi baba bari muri opposition. Iyo bagiye ku butegetsi abandi bahita bajya muri opposition. Nuko nguko byubatse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Nuko nuvuga ngo ahantu hose ku isi yose opposition ntabwo ihora muri opposition, ahubwo igera ikajya muri position, ikava muri opposition ikajya muri position. Nuvuga ngo iva muri opposition ikajya muri position. Bivuze ngo abantu bari ku butegetsi iyo babuvuyeho cyangwa se babutakaje bajya muri opposition, hanyuma abari bari muri babandi bari bafite negative mind cyangwa se attitude bahita bafata noneho position, bahita bafata positive cyangwa se bahita bajya mu mwanya wo ku butegetsi, hanyuma gahita haboneka noneho ababopoza. Babandi babwira bati ibi muri gukora sibyo, ibi muri gukora sibyo. Nta wivuga amabi ameza ahari. Bivuze ngo nta muntu ushobora kwivuga amabi ari ku butegetsi, ntago wamubona. Nubwo aragerageza akavuga ati ariko turimo turahe, hari ibitari kukunda neza, ariko iyo mind cyane ibidahari cyane. Opposition rero ntago ihora muri opposition cyane. Niyo mpamvu buriya ibihugu byateye imbere opposition bifata nk'igikoresho cyiza. Ngira ngo twavuye mu mibare rero twumvishije uburyo umuntu ashobora kuba afite abantu benshi bari muri opposition cyangwa se bafite ibitekerezo bitandukanye n'abantu bari ku butegetsi, hakiyongeraho umuntu umwe ubimanaginga neza, ubishyira ku murongo, bya bitekerezo bigahita biba positive cyangwa se bigahita bifata ubutegetsi bigaba positive. Iyo urebye mu mibare yose igaragara ko ifite ikimenyetso cyo gukuramo, akenshi na kenshi igaragara nk'imibare idafite akamaro, ariko burya ni imibare ifite ikivuze cyane. Hari ahandi hantu positive ishobora kuba negative ishobora kuba positive. Ryari? Igihe wafashe tuvuga nk'urugero, ufashe amadeni 3 ukayakuramo ukayateranyaho andi madeni 10 wishyuye, ubwo ubiteranyije, iyo wishyuye amadeni uba uvuye muri negative, uba uvuye muri rya deni. Ni ukuvuga ngo uvuye muri cya gihe cya negative ukajya muri positive. Ni ukuvuga ngo ufite amadeni 10 wishyuye wakavarinze ukayishyura, ariko hakaba hasigaye andi 3. Ubwo icyo gihe uzasigarana ngahe? Uzakuraho ya madeni 3 ku 10 uyashyire uyishyure ya yandi 3, usigarane ubutengamare cyangwa se kuzigama kungana na 7, kubera yuko bya bindi ya madeni yose uzaba yasigaranye, usigare uri net, nta deni ufite, ahubwo ufite ikintu kuri konti. Akaba ariko tubivuga kugira ngo tubishyire mu bintu abantu bashobora kumva neza. Ni ukuvuga ngo rero iyo abari ku butegetsi bafashe opposition 3 bakazikura mu nzira, bakazikiza mu buryo bumwe cyangwa ubundi, igikurikiraho murakizi, nuko basigara nyine nta bitekerezo bibacerinjinga bihari, basigara bari positive. Ni ukuvuga ngo bya bindi byose ni kuko
iyo uri muri positive n'ibibi byose biza iwawe ubyita byiza. aha hantu mwahumvishe neza kansubiremo, iyo uri positive ibibi bikaza iwawe ari wowe ubifite, ubikavaringisha cyangwa se ubikurishaho ya positive, ugasigarana ibitekerezo wifuza ushaka. ni ukuvuga ngo rero iyo hari abantu benshi batavuga rumwe n'ubutegetsi, ubutegetsi bugashaka kubikiza mu buryo bumwe cyangwa ubundi, bashobora gukoresha inzira nyinshi babakura mu nzira. hari inzira nyinshi zishoboka, hari gufata abo bantu bakagirana ibiganiro by'ibyo bakora. ubundi nibwo buryo bwiza bwo gusenya opozisiyo. uburyo bwiza bwo gusenya opozisiyo mbona budakoreshwa muri ibihugu byacu bya Afurika, ariko impamvu bidakunda nuko ahari ngira ngo ababa bari muri ibyo byemezo batabiha agaciro, ni ugufata ibitekerezo bya opozisiyo ifite ikubwira ukabikora uko byakabaye byose wowe uri ku butegetsi. tuvuge n'urugero, niba bavuga bati abarimu ntago bahembwa amafaranga afatika, ubwo n'urugero mfashe hano mu Rwanda iwacu opozisiyo ikunda kuvuga cyane, ni ukwita ukora uburyo bwose bushoboka babarimu ukabashyira ku murongo ukabahemba. ubwo opozisiyo uba uyisenya. icya kabiri, niba opozisiyo ivuga ngo abantu barashimutwa, abantu barafungwa, abantu baricwa, abantu bagira gute, ntihagire enquête zikorwa z'abantu bigenga, kugira ngo usenye opozisiyo n'imizi n'imiganda, nuko bya bintu ubireka. n'ikibaye ugashyiraho itsinda ryigenga rikagikurikirana, kabone n'ubwo yaba ari weho wagikoze. ubwo nibwo buryo bwo kurangiza opozisiyo. naho systeme mbona abanyafurika bakoresha itari yo ku ruhande rwanjye, ariko n'amahame yemeza ko atari yo, niyo kujya tuvuge niba ubonye umuntu mudahuje ibitekerezo, ubwo ukamwikiza ukoresheje inzira yo kumukura mu nzira cyangwa se kumwica. ni ibyemezo akenshi ubona ko bifatwa, ariko bigafatwa ahubwo n'abanzi b'igihugu. bene abo ngabo bari abanzi b'igihugu mu buryo bumwe cyangwa ubundi, kubera yuko uko bagenda bakomeza kwihirikiraho ibyo byaha, niko bakomeza kugenda bikurura n'ubundi akaga ko gukomeza gusa kwiroha donc kuguhirika ingoma zabo. donc baba bari kugenda barushaho kugenda mu buryo buzatuma ingoma zabo zihirima, nta n'uwundi muntu uwo ari we wese ubigizemo uruhare, ahubwo babandi aribo bagerageje kwisenya kubera bya bikorwa. ukigute rero, uko abantu bagerageza kwikiza abantu, niko bagenda barushaho kugira abanzi. donc kwikiza umuntu ntabwo bikuraho abakurwanya, kuko hari abantu barwanya umuntu ariko batavuga, baba bari no muri systeme ayoboye. bene abo ngabo rero iyo ukomeza kwikiza abantu, niko bagenda barushaho gukomeza kugusatira, barushaho no gukaza amayeri yo kugira ngo batamenyekana, kandi bari muri systeme bashaka gusenya, banayirimo ariko bo bashaka kuyisenya. noneho uko bakomeza kugenda babona bya bindi abantu bakunze kuvuga by'akarengane, aho kugira ngo abantu bace akarengane cyangwa basetinge measures zituma ka karengane gapfa, cyangwa se bashyireho ingamba zituma ka karengane gashira, ahubwo ugasanga bari gukomeza kugatanga. donc ubundi opozisiyo ikomezwa n'ibikorwa bibi abo barwanya bakora. reka ngasubire mu kano kantu, opozisiyo cyangwa se kambishyire mu mvugo umuntu wese ashobora kumva. umuntu wese, donc abantu barwanya, donc kamwe gukoresha no kurwanya igihugu, ahubwo abantu bashobora kurwanya ubutegetsi, bashobora kutavuga rumwe n'ubutegetsi, ariko burya wagiye mu mujyi wo kurwanya igihugu, ntabwo buri mu nzira nziza. ushobora kutavuga rumwe n'ubutegetsi, ushobora
kutavuga rumwe n'abayobozi, ibyo birashoboka. Ariko umwanzi w'igihugu we twamurebera ahantu hatandukanye, kuko no mu baba bagikorera haba harimo n'abanzi bacyo. Abanzi bacyo n'abakirwanya haba harimo izo elema zanga igihugu. Umuntu ashobora kuvuga ati njye nanga u Rwanda, ngenda rwanga bitewe n'iki? N'ibikorwa wenda abibonamo. So ahangaha rero opozisiyo ikomezwa, cyangwa se abatavuga rumwe na leta, abatavuga rumwe n'ubutegetsi, abatemera gahunda ziriho zigenewe abantu runaka, abatemera polisi za government, cyangwa se abatemera gahunda za guverinoma, abo bose bakomezwa n'ibikorwa guverinoma cyangwa leta ikora bibi bingana na bihwanye na bya bindi n'ubundi babandi babavugaho. Navuze ngo iyo ushaka kugira ngo opozisiyo isenyuke n'imizi n'imiganda, ukora ibyo bagusaba. Nicyo gisubizo cyonyine cyo guhangana n'ibitekerezo cyangwa se cyo kurwanya abo ukeka ko baba bakurwanya, ariko burya baba barwanirira babandi badashobora kugira icyo bakuvugaho. Uburyo bwiza rero bwo gusenya opozisiyo ni uburyo bwo gukoresha cyangwa bwo gushyira mu bikorwa ibyo abakurwanya basaba. Natanze ingero, niba bavuga ngo nta reme ry'uburezi rihari, ushaka uburyo ireme ry'uburezi rishyiraho rikaza, icyo gihe opozisiyo cya gice kiba kirangiye, kuko ntabwo yongera kubona ikivuga. Ariko iyo bavuze ngo tuvuge n'urugero mu Rwanda, cyangwa se wenda akadufate nko mu Bugande, cyangwa se wenda reka dufate mu Rwanda, ibyacu tuvuga twe kugenda tujya no gucana kure turebe ibyacu tubona. Hari abatavuga rumwe n'ubutegetsi bakunze kuvuga ngo mu Rwanda haba akarengane. Noneho rero ntago mu buryo bwiza bwo kurwanya abavuga ngo akarengane karahari mu Rwanda ari ukubamarira muri gereza, ngo wenda nibwo abantu bazagira amahoro, abo bantu bazongeye kuvuga. Kuko nufunga umwe, hari abandi bitera umujinya batanu bagahita bavuka bagambiriye noneho kuziba cya cyuho cya wa wundi umwe babonaga. Abo bahita bavuka, ni ukuvuga ngo ntacyo ukemuye, ahubwo wongereye ibibazo. Bivuze ngo niba opozisiyo ivuze ngo mu Rwanda hari akarengane, ingamba ya mbere yo gusenya opozisiyo ni uko ka karengane ugaca. Ariko mfite ikibazo cy'uko bino bintu abantu batari kubyumva neza. So ushobora kuba ufite ikindi gitekerezo n'ubundi buryo bwiza bwo gukoramo kugira ngo abantu batere imbere, ukabushyira muri comments, then tugakomeza kugenda tuganira, kuko no kuganira muri comment nabyo n'ubundi buryo bwiza kandi budafite icyo bitwaye. Opozisiyo rero kuyisenya neza ni ugukora ibyo igusaba. Iyo ukomeza rero kwirengagiza ngo ntayo, ngo ntabahari, ugakomeza gukora ibyo bavuga, then urimo urayiha imbaraga. Ubundi buryo bwo guha imbaraga opozisiyo Abanyafurika bakunda gukoresha, bigatuma ibihugu byabo bihora muri ako kajagari ko kuvuga ngo bari kurwanya opozisiyo, ngo bari kugira gute, ugasanga abantu bagishinze social media yo gutuka abantu, aho kugira ngo bashinga ahubwo yo gukosora ibyo abantu babasaba. Ntabwo ari abantu benshi bashobora kukubwira ngo wakosheje, kabone nubwo ari inshuti yawe magara, kugira ngo itinyuke ikubwire ngo wakosheje, nuko ibanza kukwiga ikamenya character zawe uko uteye, ikavuga iti uriya muntu nimba imubwira hajya bwo ntarahita arakara, ntarahita ubona ko nyine mbese umubano twe dufite n'uhita urangira ucika. Icyo gihe rero iyo ufite umuntu ushobora kukubwira ngo hano wakosheje, ibi bintu ntabwo ari gutya byakagombye kuba bikorwa, wakabaye ubikora gutya na gutya na gutya. Ntabwo ari abantu benshi bari mu mwanya mwiza wo kubikubwira.
uzabikubwira ntabwo azaba kwanza ahubwo azaba agukunze, kubera yuko n'inshuti zawe tumaze kubona yuko hari aho zidashobora, hari aho zigera ntizibe zagiye icyo zikubwira. Uwo niwo mwanya rero mwiza, nibwo buryo bwiza bwo gusenya opozisiyo. Ariko ntabwo iki kiganiro kizanye nk'amahame, nta nubwo mfite ubumenyi bwinshi, nta bintu byinshi nzi, ariko ibyo nzi nshobora kubikoresha neza, n'umuntu yabikoresha neza bikamugira akamaro. Twari tubonye ubwo buryo rero bwo gusenya opozisiyo. Ka turebe akandi kamaro ka opozisiyo rero. Ubundi opozisiyo mu kamaro kayo, impamvu inakenewe, niyo utayifite uba ugomba kuyishyiraho ukayishinga, ugashyiraho abantu bakopoza. Ubaye ubonye ibintu byose uri perfect, ugomba guhita ushaka itsinda rigomba kukurwanya. Akamaro ka mbere rero, nibo bavuga ibibazo bakabibwira guverinoma kuri gahunda zayo, bakavuga ngo izi gahunda muvuze ntabwo twemeranya nazo kubera ko ABCD from A to Z turabona bigomba kugenda gutya. Ntabwo ushobora kubona abantu bo muri guverinoma bashobora kubikwemera. Impamvu ni iyi: abantu bose cyane cyane mu bihugu bya Afurika, reka bariho mvuga, usanga bimwe na bimwe mu bihugu bya Afurika abakozi ba guverinoma cyangwa abakorera leta, mu yandi magambo, usanga bakora akazi bafite bagafite nk'ingororano. Kubera iki? Kubera yuko ibihugu byinshi byo muri Afurika bimwe na bimwe usanga byaragiye bifata ubutegetsi kubera ko byabanje kuba inyeshyamba. Usanga abantu bafite ubutegetsi barabanje kuba inyeshyamba. Abo bantu no baba bari muri inyeshyamba, iyo bafashe ubutegetsi, umuyobozi wabo aba ari supposed yo kubagororera. Ni ukuvuga ngo uko kubagororera rero nako kuzana akaga. Akaga bituma akaga bizana nuko ba bantu badakora nk'inshingano, ahubwo babikora nk'ingororano, bashaka kurengera systeme yabo, bashaka kurengera bwa butegetsi kugira ngo batabutakaza. Amakosa yose aje buri wese agaharanira kuyakavaringa. Ni nayo mpamvu uzasanga mu bihugu bimwe na bimwe bya Afurika abantu benshi bigaragara ko bari mu butegetsi, usanga abo bantu badashobora kugaragaza amakosa nk'ayakozwe, cyangwa se amakosa menshi ashobora gukorwa n'abantu ku giti cyabo, ariko bayakoze bashaka kurengera ubutegetsi ngo batabutakaza. Mwanyumvishe neza? Abantu bari muri za guverinoma bakora muri leta, akenshi mu bihugu bya Afurika biba byaragiye abategetsi bariho cyangwa se abayobozi bariho baragiye bafata ubutegetsi, ariko barabanje kuba inyeshyamba. Usanga ahanini abo bantu babakorera bashyizeho baragiye icya mbere. Muzabibona, muzasanga ibigo byinshi biyobowe n'abantu wenda baba retired, bagiye bakajya bafite donc bahagaritse akazi kabo kubera ku mpamvu wenda z'uko tuvuge nk'igisirikare gifite imyaka kigarukiraho, umuntu kikamugira retired imyaka 50 n'ingahe gutyo, usanga babaha ikiruhuko cy'izabukuru. Abo ngabo rero baba bagifite ibitekerezo byo gukorera igihugu, nabo usanga n'ubundi bari mu yindi myanya itandukanye, gusanga avuye aho ngaho ariko abonye undi mwanya. Abo baba baragize n'amahirwe yo kubona za opportunity cyangwa se amahirwe yo kujya mu mashuri bakiga, bitewe nuko iyo bamaze gufata ubutegetsi bagiye ku buyobozi neza, ba bandi bari ku buyobozi bituma babohereza bakavuga bati nimujye noneho kwihugura, mukomeze mwige, mukomeze mugire gute. Ibyo ni ibintu bikunze kugaragara cyane cyane mu bihugu bya Afurika, aho usanga ari naho izo ntambara, ayo matiku yose uyasanga muri ibi bihugu byacu. Ariko ibihugu za Leta Zunze Ubumwe za Amerika, za Australia, ibihugu by'i Burayi usanga byaramaje gukataza cyane, ku buryo baba bazi neza akamaro ka opozisiyo, baba bazi neza opozisiyo icyo ari cyo. Icya kabiri, opozisiyo iha umurongo
abatora cyangwa se no guha abantu kwihitiramo abo batora. Donc bituma opposition ishyira abantu cyo twakwita nko ku murongo mu kumenya kwihitiramo abayobozi bababereye, bityo opposition bigiramo uruhare kubera ya campaign ndavuga iki wenda bwa bukangurambaga bakora bwo kugira ngo abantu babamenye banabasobanukirwe, bagenda bigishamo cyane cyane ibigendanye n'ibyo abari ku buyobozi ku butegetsi badashobora kubwira abantu cyane. Ibyo rero bituma opposition ijya muri uwo mwanya igafata izo nshingano ikagenda zisobanurira abantu. Hari icyo twakwita nka to tell the truth about government to the people, nko kubwira guverinoma ukuri, abantu bayitekerezaho ukuri, bayibonaho ibyo babonaho nk'ukuri. Opposition nibyo igomba gukora, kubwira guverinoma ikayibwiza ukuri ku by'abaturage bayo bayitekerezaho, ni iki bayibonaho, ni ibiki, kubibwiza ukuri guverinoma. Iyo ni opposition, izo ni inshingano za opposition. Iyo rero bidahari, habura abantu babwiza guverinoma ukuri, icyo gihe cyose abantu bakaba bayoborwa buhumyi, abantu bakaba bayoborwa nta mahitamo yandi bafite, ari ukwemera gusa ibyo babonye byose bakakira bakarya, nuko bakamera gutyo. Nyamara ibyagomba kubagirira akamaro ugasanga hanini ntabwo babibwirwa, nta nubwo banabivuga. Opposition cyangwa se abatavuga rumwe n'ubutegetsi mu nshingano zabo ibyo bakora ni nko kuvuga ibibazo byabo, gukomplaininga cyangwa se kuvuga ku bintu bihari, ku bintu biri gukorwa. Bakavuga bati hano harimo ibibazo, iyi polisi ya education ifite ibibazo, iyi polisi ya transport ifite ibibazo, iyi polisi ya infrastructure ifite ibibazo, iyi polisi ya ABC ifite ibibazo. Izo gahunda zose guverinoma iba yarasetinze zihari zikora, opposition inshingano zayo ni ukubabwira ngo murakora ibiki ko ibintu birimo ibibazo. Icyo gihe rero nk'uko nabigarutseho hejuru, mu rwego rwo guca intege no kunaniza opposition, kandi bidatwaye igishoro, bidafite igishoro kinini, ahubwo biguhesha amanota, ni ugukora ibyo bakubwira. Niba opposition ivuze ngo igiciro cy'ingendo zo mu mujyi wa Kigali rwose kirakabije, ibi biciro byagiyeho ku mpamvu z'abashoramari, ntabwo byagiyeho ku mpamvu z'abaturage. Rwose mu rwego rwo kugira ngo abo bantu mukorane neza unabaca intege, ni uko ibyo bintu bavuze ubikora, ibyo biciro ukabigabanya. Urihangana nyine, hari inyungu zindi, hari inyungu, hari n'igihe hari uguca opposition, ariko hari n'abandi ubuhaye amahirwe. Nanone utagira ngo guca opposition ukora ibyo igomba gukora hari icyo bitwara cyane, oya, ahubwo hari n'icyo biyongerera cyane. Nabyo tubirebeho, kuko hano turashaka kugira ngo tubabwize ukuri, ababyumva bumve, abatumva nyine bazumva n'ibindi. Numa ngo yukoze nanone bya bintu opposition bibaye success, hari undi mubare w'abantu utakaza. Ari nayo mpamvu mbona ko abantu banga gukora ibyo bakora, bakaba bajya ku munzani bakavuga bati ariko ibintu nitubikora turagira gutya kugira ngo turostinge aba bantu, reka dukomeze turesiste. Ariko kuresista nanone ubwo ni ukuvuga ngo uri gukomeza guha opposition, kuko ni igihe kirekire uba uri gukereya opposition y'igihe kirekire. Already yo gukereya ibintu biri strong no gufata abantu bakwemerera ibyo ukora, aho kugira ngo abantu bakwemere buhumyi, igihe bazahumukira bakuveho. Ntago nabyo ari byo, kuko uko ukomeza kugira wrong cyangwa se uburebure bw'igihe kinini cyo gukomeza guhangana na opposition, niko ukomeza kugenda ukora n'amakosa mu baturage, ubabeshya, ugira ibyo ubabwira ubabeshya. Icyo gihe kirekire rero kizatuma ugira abantu wayobeje mu buhumyi. Noneho nanone opposition nigerageza kubahumura muri strategy nanone zayo, ntazi baba bafite zitandukanye, aba baturage nibabahumura bazakuviraho rimwe, bose bahite bagenda. Ni byiza rero wabyiteguye neza, opposition ikagiza ukayica intege ukoze ibyo ikubwiye, gusa nayo igumana strong zayo, kuko ibiri kugenda igaragaza amakosa mwakoze, then
ubwo niba wakoze amakosa umuntu akakubona kuri gukora amakosa yagukundaga icyizere kiratakara nta kigukuye ariko kiratakaye so nigitakara rero kenshi bizatuma kigukuraho burundu nuvuga ngo nanone gukomeza gukora ibyo opposition gusaba ubugenda utakazana none abantu babandi wagiye ushira mu ubuhumyi kuko nubundi opposition ivuka kubera ibintu amakosa n'iki byose wakoze mu buzima akaba ari byo yuririraho nk'abantu mukora business murabizi ko mu rwego rwo kugira ngo business yawe ibe successful cyangwa se itere imbere nuko usuriza abandi ukazireba ukazisura so iyo uzisura rero ugenda wiga uko abandi bakora nawe ukagenda ukabishyira mu bikorwa gutyo ibyo rero nibyo opposition yuririra ubundi ku makosa wakoze muri yuri ku butegetsi amakosa ukora niyo atuma opposition ivuka twabyumvikanyeho neza ni ukuvuga ngo niba opposition ishaka kuvuka nta handi ivukira ku makosa agenda akorwa niba itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda mu ngingo yaryo ya 38 ivuga uruhare umuturage agomba kugira mu gutanga ibitekerezo bye uruhare buri muntu wese yemerewe mu gutanga ibitekerezo bye ibyo ngibyo umuntu agafata ya mategeko wemeye washyizeho umukono akayagenzura azareba ryarindi kandi rinareba abantu benshi banisangamo abari ryo yuririraho niba banga gutanga ibitekerezo ngo politike mu Rwanda dufata urugero mu Rwanda ngo bafungure urubuga rwa politike abantu bisanzure bavuge politike barabishingira kuki kuri ya ngingo babona udashyira mu bikorwa bayuririreho bayigushinze bavuga ko utayikurikiza bajye mu masezerano mpuzamahanga ibihugu babyarasinye nko mu ngingo ya 19 mu masezerano ya Human Rights agaragaza neza ingingo isa niya 38 mu itegeko nshinga rya Repubulika y'u Rwanda byavuguruwe muri bya 2003 byavuguruwe muri 2015 kugeza ubu ngubu mu ngingo ya 38 hatanga ubwisanzure mu kuvuga bese kuvuga ibintu uko ubyumva ariko bitabanyuranyije n'amategeko n'amasezerano y'u Rwanda rwasinye ya Human Rights agaragaza neza ko iyo ngingo isa niya 39 iri mu itegeko nshinga birasa iyo urebye mu ngingo ya 13 masezerano mpuzamahanga u Rwanda rwasinye mu ngingo ya 13 bigaragara ko u Rwanda rwasinye amasezerano yuko umuturage wese yemerewe gutura mu gihugu ashatse niko amasezerano avuga iyo rero hari abantu ubona ko bidakunda batanemewe kuba bagiraho bavuga bati Jesse ndumva kuba mu Rwanda ntabyo kubyumva ngabe yavuga ati wene ngiye nko muri Amerika ngo bikunde ibyo bintu bizatuma abantu ba opposition babyuririraho bagushinja ibintu bitandukanye bagushinja ibiki turi kuvuga ukamaro ka opposition rero opposition ikora no kugaragaza bene ibyo bibazo nk'ibyo ngibyo yarangiza ikagira gute ikabiyerekana icyanyuma wenda twavuga ni nko kugaragaza ibibazo kubigaragaza ibibazo biri mu biri ahantu hatandukanye bakabyereka leta ariko itabibonaga not view of government vuga ngo ntabwo bayabibonaga ibyo rero nibyo opposition ikora igafata bya bibazo guverinoma itabonye bwa bucukumbuzi ikagenda igacukumbura ikareba ibibazo ikabyereka leta yabibona mu rwego rwo kugira ngo ice intege ariko ntabwo guca intege opposition gusa bihagije hari no kuyemerera igakora ibikorwa byayo ikabikora icyo gihe iyo ibikorwa gutyo bigenda bikorwa bituma babantu ugira abantu bagukunda kubera ko burya buri muntu nta muntu numwe ubura kumukunda isiko no mu Kinyarwanda tuvuga ngo nta murozi wabuze umukarabya tuvuga ngo n'umuntu niyo yaba mu ntabura umukunda umurozi arica umurozi araroga nyine abantu bagapfa ariko ntagabura ngo abakarabya ntabura umuntu umwumva ntabura umuntu ugira gute nuvuga ngo nta murozi wabuze umukarabya ni Ikinyarwanda nta muntu mubi ubaho utagira inshuti bivuze ngo bantu baba opposition bafite ijisho rireba uko abandi batareba impamvu abandi rishobora kutabona ibindi icyambere barihumisha
ibintu, imodoka nziza, vewiti, ibifaranga ku kwezi birunda, za misiyo, ibintu biri aho ngaho, abantu bakugiriye intuza kubera icyizere, bakaguha ibyo ukora, bakaguha iki byose, ibyo byose birikora bikaguhuma amaso, hakaba hari n'ibyo utabona. Ikindi, kwa kundi nabivuze, abantu bafite usanga bafite akazi ariko ari ingororano, ari nk'ingororano. Donc hari n'umuntu ushaka kuguha akazi kubera ko wagatsinde wanagakoze, ariko kugira ngo utagatakaza bitewe n'ukuntu uvuga, ukavuga uti systeme kuntu imeze, nindamuka nyuranyije wenda nkavuga iki ngiki ariko twagikoze gutya siko ngewe mbibona, urumva ko ni igitekerezo cyawe, ariko urabizi ko nubivuga gutyo birakugiraho ingaruka, bigutakarize cya cyizere, akazi ugatakaza. Dufite ingero aho twatanga n'ingero z'abantu bavuga bati ibi nibi, ukadufate kuri Karasira. Karasira si umukozi wa leta, ntiyari ari mu mukozi wa leta hano muri iyi minsi. Dufate urugero rwa hano mu Rwanda, dufate Karasira, yari umukozi hano mu Rwanda, akoraga leta, yari umwarimu muri kaminuza. Aravuze ati ngewe ibintu uko bibona nuku, kandi mbyemererwa n'itegeko nshinga, nta cyaha ababibonye babibonyemo, ahubwo bamuhimishije kuvuga ngo akazi kawe gatakaze. Kandi mu by'ukuri ntabwo hari urwego rwenda ngo rumukurikirane, kuko ari amakosa ari penale, ari ibyaha biri criminal, ari ibyaha biri penale bihanwa n'ibyaha, kuvuga kuriya bihanwa n'amategeko y'u Rwanda, byakabaye akurikiranwa mu nkiko. Nibwo buryo bwiza bufite inyisano no gutandukanya umuntu wazize ibintu yavuze n'uwagize gute, n'uwakoze icyaha mu kazi. Nukuvuga ngo rero abantu bari mu ntuza mu ngororano, ariko ibyo bintu babyishyizemo, reka tukite nka self censorship ku bantu cyane cyane bari mu nzego za leta, bashobora kuba ari ikintu kibarimo, we akavuga ati akazi nakabonye, wampaye akazi se, are njye kumutetereza wenda mubwira ngo hano wibeshye, nakwicecekese ngakomeza nkirira, ibindi ni ibiki? So urumva abo bantu bari mu nshingano, ariko ntabwo izo nshingano ari inshingano z'abantu bakorera, ahubwo urareba ugasanga ni inshingano bihaye, ni self censorship twavuga, yo kudakorera abo bagomba gukorera. Kuko buryo umuntu iyo ahawe akazi ntabwo aba agiye gukorera uwakamuhaye, aba agiye gukorera donc reka tubivuge neza, wenda ahangaha abakamuhaye abona ashaka kuvuga nk'urugero nk'abayobozi bahabwa akazi batorwa, abatorwa reka tuvuge, ni ukuvuga ngo abatorwa baba bafite inshingano zo gukorera ababatoye, uko byagenda uko ariko kose niko kuri. Ni ukuvuga ngo nta yandi mahitamo bafite, ni ugukorera ababatoye. Niba rero abantu bagiye ku kazi ahubwo bakajya gukorera, kuko uwatowe agira abatekinisiye, abantu bamufasha, abantu bari muri domaine zitandukanye. Kuko niba umuntu tuvuga n'urugero atorewe kuyobora akarere kamwe mu turere tugize igihugu cy'u Rwanda, ntabwo azaba ari ready yo kumenya ibibazo byose, kuko icya mbere wenda yize leadership, yize management, yize n'izindi faculty zitandukanye, ariko zimufasha kuba coordinatinga cyangwa se yahuza ibyo bikorwa byose kugira ngo abashe kubigenera abantu. Ariko mu bantu agiye guhedinga, agiye kuyobora, agiye kugendera, agiye kubera umutwe, nuko harimo inzego zitandukanye, harimo ubuhinzi, harimo ubucuruzi, harimo umutekano, harimo ubuzima rusange, social economics, harimo ibintu bitandukanye, ariko byose adafitemo ubumenyi, atigize aniga. Azayimanaginga ate rero? Azagira abatekinisiye, abantu babyize bari muri iyo myanya bajyamo bakahagarara. Urabizi ko tugira umuyobozi ushinzwe ubukungu n'imibereho myiza mu karere, abo barahari, abo barabyize, bize ubukungu, abo bari mu mwanya wabo. Hari abashinzwe umutekano, abo bagiye ku ikosi, ariko umuyobozi ntiyagiye ku ikosi. Ni ukuvuga ngo nawe abo bantu baramufasha, bose ahuze bya bikorwa byabo abihurize hamwe. Icyo nshatse kuvuga rero ni iki?
nuko muri ba bayobozi bose ari buze gufata ibikorwa byabo gahuza, hari abari bujye gukora bajye bakora akazi ariko bitandukanye nuko kuko uwo meya uriho niwe bagiye gukorera, ariko ntabwo ari byo. Nibagenda rero afite iyo myumvire yo gukorera meya, azafata akazi nk'ingororano, azagakora ashaka gushimisha meya. Meya nawe rero kubera ko ashaka kurambana ako kazi, ntazigera yihutira kubwira wa muntu ati wowe rero dore ibyo nemerera abaturage bantora, ugomba gukora muri uyu murongo kugira ngo twemeze abaturage badutoye. Nutabikora rero gutyo, wa muntu we azaharanira mu kugumana ka kazi ke, n'amafuti wakoze ananirwa kugukosora kubwira ati hariya meya wabikoze nabi, ntabwo ariko byakagombye kugenda, kuko ngewe nk'umuntu wabyize ubikora neza ubizi neza, twakagombye kuba tubikora gutya tubigenza gutya na gutya, none ntabwo wabikoze. Arazi neza ko namubwira gutyo haratangira kumwijundika. Se ubundi uriya azi ko ndi muruta, ubundi uriya azi ko muyobora, uriya azi ko uramuyobora, ariko nawe ufite abagushyizeho ukorera, arimo arakubwira ibiri mu nyungu zawe kugira ngo ubaha abandi, ubagumane, ubatindane, ubagumisheho. So rero ngira ngo ibyo twavugaho wenda kuri ibi bintu, kuri iyi nsanganyamatsiko twari twihaye kuganiraho kuri opposition no mu kugira ngo amahame ya demokarasi n'ibindi byose ibigiremo uruhare, cyangwa se opposition igira iterambere mu iterambere ry'igihugu n'ubusanzwe, kuko abenshi nta kindi baba baharanira, nubwo hari ababa baharanira ubutegetsi n'ubuyobozi, ariko akenshi na kenshi opposition ni uwo murongo wayo. Mu bindi bihugu rero bikora neza, byumvishe neza, ariko n'ibindi ntabwo ari uko biba bidakora neza, ahubwo biba biterwa n'uko imyumvire akenshi na kenshi ibitaraba strong, ibitarakomera, abantu baba bacyumva bagifite ibyo bagomba guhisha. Ariko murabizi neza ko muri top secret cyangwa se no muri secret cyangwa se no muri restriction harimo amabanga atwara igihe kugira ngo abantu bayabike bakazayavuga nka nyuma y'imyaka runaka. Ngira ngo hari ibintu byinshi mwatangiye kugenda mwumva nko mu Rwanda, abayobozi bari ku butegetsi bakavuga bati hari ibintu nibi ABCD, sindi buze kubivuga, wenda tuzabigira ikiganiro cyabyo, ariko nagira ngo mbabwire yuko hari amabanga afata igihe kugira ngo ya mabanga azajya hagaragara. Nuko igihe yari akiri amabanga yagomba kugira ibyo ahungabanya, nko kuba abantu batakaza ibintu, batakaza ibyo bari gukora, ibiki byose. Ariko noneho bikasaba ko ya mabanga bagira gute bayashyira hanze mu gihe kimwe cyangwa ikindi. So ni ukuvuga ngo rero ibyo byose bisaba kugira ngo abantu babihe igihe. Ikintu cyose ugiye gukora, yaba ari uguhashya opposition, ubwo niko ibi byose bikubiye mu gitekerezo cyanjye nk'umunyamakuru, cyangwa se nk'ibintu nanone mu nshingano z'itangazamakuru harimo ibintu byinshi bitandukanye, ariko tugira inshingano eshatu. Cya mbere turinfominga, cyangwa se tukigisha, to educate, to inform, to entertain. So itangazamakuru rero ririnfominga, ririgisha kandi rikanashimisha. So turi mu murongo rero to educate, turashaka kugira ngo abantu bagire ubumenyi babona butandukanye. Abantu bari kujya bakora ibintu buhumyi, bari kujya batwarwa buhumyi. So rero icyo gihe cyose abantu baba bakora ibyo bintu bitandukanye, hari ubwo baba bafite ubundi bumenyi nabo bafite, ariko ubumenyi buberaho gushyigikirana no kuzuzanya, bumwe bukava. Hari ibintu abantu benshi bari ku mugati batakubwira we wawubahaye, ndakurahiye. Ntabwo umuntu yaba afite umugati ari gutapfuna ngo narangiza akubwire ngo hariya wibeshye, aho bikubwira ibiki? Shaka uha mugati umukure mu kanwa wumwime. Ariko iyo umuntu ni na byiza buriya umuntu udafite umugati sina ngombwa kuwumuha, uranawumwima pe kugira ngo akubwire amabi yawe. Burya ntabwo kudaha umuntu ari igitangaza, ushobora no kubikora mu nyungu zawe, ukima umuntu ikintu ariko biri mu nyungu zawe kugira ngo wa muntu azakubwire, kuko burya umuntu ushonje aravuga. Rimwe na rimwe rero hari n'ubwo bibaho ugasanga
amaleta amwe namwe akenesheje n'abantu mu nyungu zo kugira ngo abashe kubakuramo ibitekerezo. Ugasanga abantu barakennye pe, ariko umuntu ukennye abasha kuvuga kandi avugisha ukuri cyane. So rero turabakunda cyane, mwe mudukurikira kandi mukurikira ibiganiro byacu. Niba hari inyunganizi cyangwa hari icyo ubona wumva twavuze tutagombaga kukivuga mu buryo twakivuzemo, comment. Dukeneye ibitekerezo byanyu. Twebwe turi muri slogan yo gupromotinga freedom expression. Turi muri uwo murongo rwose. Ntimugire ngo hari ibindi tugamije. Nicyo rwose nicyo kitubeshejeho. Nicyo kinatumye hari Imana idutiza iyi minsi kugira ngo tuyikomeze tuyikoreremo Imana. Imana rero ni iki? Imana ni urukundo. Imana ni urukundo. Yesu ni iki? Yesu ni ukuri. Bimwe birirwa bakubwira ngo ngo ngwino mu macaci uduhinzi iki ubona wakire Yesu. Gira ibyo bintu byo bibi. Gira Kristo azi ukuri, azi truth. Gira Imana azi urukundo. Ibyo bintu bibiri nubitura muri wowe ukabitunga, ndakurahiye. Wa munsi ukazagera ibyo bintu warabitunze. Kuko umuntu ufite ukuri abwiza abantu ukuri nyine bakareka ibyo bareka, akabwira ati uri gukora sibyo, ukuri kwabyo nuku bikagenda neza. Umuntu ufite urukundo ni wa muntu umuntu aba arwaye akamusura, ni wa wundi umuntu aba ari muri gereza akamusura, ni wa wundi ubabarana n'ababaye kubera ko urukundo nyine nuko ruteye. Urukundo rwo ntirwihishira, nuko nguko. Umuntu rero uri mu rukundo nyarwo rwose ruboneye. Reka kubera yuko muri tujya gusaba gukora itangazamakuru mu Rwanda, hari ikintu muri bimwe mu byangombwa bagusaba gukora kujyana witwaje, harimo icyo twita business plan cyangwa se iteganyamigambi ry'imyaka 3. Mu iteganyamigambi ry'imyaka 3 rero twavuguruye kugeza ubu ngubu kuko tumaze imyaka hafi 6 dukora, twavuguruye harimo ibintu ngiye kubabwira. Ibi byose dukora byo gupromotinga freedom expression, ibi byose dukora byo kuzana abavuga butumwa bagakuvuga ijambo ry'Imana, twarabyanditse. Business plan yacu barayishima, bayiha umugisha, baduha ibyangombwa byo kugira ngo dukore ku butaka bw'u Rwanda. Nuko biteye, nuko bimeze. Ntabwo rero tujya kure y'ibyo twabemereye gukora, nibyo n'ubundi dukora. Niwo murongo wacu. Hanyuma sirogo yacu ni amakuru yo ku isoko. Ni ukuvuga ngo ibintu byacu byose tuba dushaka kubikura ku isoko, kubivoma ahantu, ku buryo namwe muza kuvoma ku isoko isa neza kandi isukuye, hanyuma ibintu bikagenda neza cyane. So rero turabashimira cyane ku biganiro mukomeza kudusaba ko twakomeza kujya tubakorera, ndetse n'abatumirwa mudusaba kubatumirira. Abo bizajya bidukundira tuzatubatumira tuganire nabo, tuganire tungurana ibitekerezo, ibintu bigende neza. Ariko namwe tubasaba kugira ngo ibi biganiro kugira ngo bikwire ahantu hose hatandukanye, nuko mudufasha mukajya mubisharinga ahantu hatandukanye. Hari groupe ya WhatsApp tugira, ushaka kuyijyamo ni 0788421113. Iyo groupe ni izama abantu bumva bafite ishyaka n'umuhate byo gukwirakwiza ibitekerezo nk'ibi byacu n'iby'abandi duha umwanya kugira ngo babashe kuvuga uko bumva ibintu. So rero nimukomeze mutugirire icyizere, kandi natwe turahari kugira ngo tubagirire icyizere, kuko tubizi ko muhari, tubibonera muri za comments muba muduha. Turabakunda cyane rero, ntacyo twabona twagura icyizere muduha usibye kubabera abagaragu. Twebwe turabagaragu banyu, gusa mujye mudukoresha icyo mushaka ariko kitanyuranyije n'ibyo twemera cyangwa se abadukurikira bemera. Mugire ibihe byiza cyane rero, turabakunda. Bye bye.